Wanjye se Fawuziya, ubu ngubu uritotomba ko nawe uri aha ngaha, nta kugura nta n'isabune iri hano, nta na Omo, ntaki se? Wagiye kundebera ko ari aho mu nzura? Ibi birandambiye, birandambiye mw'uru rugo gukora njyenyine ngaho. Se mama, ubundi bari abahungu bamaze iki? Icyo bifata aho ngaho tubyere. Twigendere. Dore nawe tugende. Omogisi rero ubu narihinje umugore yacu wari wanyemereye kandi ebana ndaje mubwiye mwe byawe uvuga ngo kugira ngo iki ugomba kungura amacupa arenze atatu kandi ngomba kuyanywa neza. Chéri, ugiye utansigiye Omo n'isabune, ko abana babuze uko bajya ku ishuri kubera nta sabune ihari nawe? Chéri, ihangane, ndaje. Ndi hano ku muhanda, hari umuntu wanjye kurana Mogisi, ndahita nza mu kanya. Hari ikibazo? Wewe untegeze gatoya, ndaje, ndaje. Mogisi, wowe uba wihangane nuko madamu yarantesheje umutwe, ndaje. Umunsi burirara ko burira, bwakeye, gahunda y'imagaruka njya gushaka ibyo abana barya, ndabona na papa batabyitayeho. Ninde ukomanze? Turabumva. Muraho umukozi? Muraho neza. Fawuzi arahari? Arahari. Ko namushakaga. Ni uw'amahoro? Ni amahoro, mvuga nkumbuye kumureba. Barumuna ba se bari aho? Bari aho. Sha, natwe turi aho, ari mu rugo, ari mu nzu, reka nze muguhamagarire. Fawuziya, mwana wanjye, banguka, hari umwana ari kugushaka, banguka. Fawuzi. Uraho? Mbese? Sha, nari ngukumbuye, ndavuga kamagere. Mba nanjye ni uko nyine, nuko akazi ka hano kaba kantwaye, simbona uko nkugeraho. Mwisubiye ko utari kutagisohoka. Sha se nasohoka, urabona akazi kaba hano aba ari kenshi. Imagine just, reba ubu waritubwiye, urabona imyenda usigaye wambaye. Reba none inkweto usigaye wambaye, ya telefone uriho. Byihore, ntabwo wabyumva. Umva basi, uno munsi mfite umushinga uze kunsohokana. Waje kuza tukajyana. Sha, nta kibazo. Ese ababyeyi barabyemera? Batanabyemera ndahubuka. Umva, nabonye aramufite zamu he, ni ikosi. Mva, kiriya cyo kihore gihora kinesha umutwe, ntabwo mva. Mwana, umva. Nanjye uzeho no mba hanze. numiwe. Hanze hasigaye hari abagabo bafite amafaranga. Umva, nta makuru ufite. Sha, ndumva naracikanywe. None se amakuru y'umwana? Sha, umwana wanjye ameze neza. Ibaze disi, umwana rero yarakuze, ducika ababyeyi babo usohoke, nanjye dore mba nabacitse nkasohoka nkajya kwiririza. Mva, ngiye kujya ngerageza uko mbishoboye. Okay. Sawa rero, kandi ngende, papa wagira amahane ataza kunsanga ahangaha. Reka muherekeze mugeze ku muryango. Wow. Mom, DJ. Hi. Esa. Umeze se? Nari ngukumbuye. Ah, makuru. Ni wowe? Ugiye se? Ni njyewe. Oya, wowe nkamera kuri uwo mwana ni ungana uko? Aha, ni njyewe. None se amakuru? Ese ubundi wisiga iki? Byahise ni bya bindi byo muri iyi myaka nyine. Oya. Dore umukobwa siko nta guheruka ukiri umwana mutoya, mperuka ntazi mvuze n'icyo mvuga kubera ko guheruka uri umwana muto utarakura, none dore wabaye. Sha, narakuze. None se ugiye? Nange kureba umutipe witwa Mogisi hariya ku kabari, hari akantu yaranyemereye ngo agiye kuntamo, iyo nari ngiye. Okay, nanjye nari ndi gutembera nyine, ndi kwifuza ahantu waba uri, niba naragushakisha narakubuze. Oya, ndi hano rero, ni njye bije ndaho, ariko urabona ko nawe urandenzeho, umeze neza, uri igitoma, turi icyuki. Ngiye kukubwira kuvuga byinshi, ibigwi byawe ari byinshi ngiye kukuvuga. Sha, sawa, ntayo urakoze. None se tupanze iki se ko nagushakaga? Ngenda hari Esther, urabizi aho ndi hose, igihe aho mba ndi hose urabizi, hasi ko nakira hose najya kukurebaga, Esther. Okay, rero ubu kubera ndi kwihuta, shyiramo akanambamo hano urangiye kureba. Esther. Cyane, ngiye tu. Wabaye wowe ntugire ikibazo. Wabaye icyuki neza, Esther. Uzampamagare. Kiriya kigabo girasa nk'igifite amafaranga, ngomba kugitwara uriya mugore. Wese wakurara, tugire tujye kureba wa mujama wacu adutize rero nyine twirwaneho. Cyane wese nafata we. Wese ubwo ngubwo no muraraso barimo. Nta kuntu yaba atarimo G. Yo. Yo, wa G. Rasta wacu, none se Yo, wa Rasta. Akira nyine. Mbese ko dushaka Eh, ko ni twebwe. wadutiza akageto mwana. Dukorere. Ko kugira tuke Kariya kaba kabaye nta wasobanura. Kundumane biremewe. Nta kibazo, biremewe kuri ubu, nta kibazo, mbaye karibu none. Nta kikoze wa G iminsi myinshi.